turebe uyu mugabo ninde ahubwo ngo ari umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Vladimir Putin wakunze gukwamagana ibikorwa bya Putin gukunda kuvugira mu ruhande. Uyu munsi none ibyo tubyihurira aba bagabo baje bafite style y'abanyamerika gushaka guhindura Uburusiya ko batekereza nk'abanyamerika ibyo bintu bidashoboka ziri primary zo kurinda ubusugire bw'igihugu, ariko ibya politiki nibareke imitwe ya politiki y'ubwayo bashobora no kubicare ku ruhande bashatse nabo bagiramo ubahagarariye muri yo ntuza yabo muri ubwo buyobozi, ariko bareke politike ikorwe n'abasivili. Yes ko mbibona kamwereka impamvu ntabibona gutyo. Abanyamuryango ubwabo biyambuye uburenganzira bwabo sinzi kubera wenda ibindi bintu bimwe bitari necessary bawugiyemo kurusha kureba ibintu, ariko iyi covid hari ibintu byinshi twufashije itwigishije. Sintekereza ko mu nteko rusange hari abazongera kujya kuvugira y'ubusa. Bizere ko weekend yageze neza, tushimye n'Imana ko mutabaruka nawe ngiye kugaruka. Hari n'abandi barwara nzi bakabyibuha ukuntu ariko biterwa n'icyo umuntu arwaye. Okay. Ubundi indwara itanamye. Alright, ibyo nguko ubwo twizere yuko wambara turwara neza. Ngewe ntawe nsinzira ariko ahubwo sinzi ko biba bimeze buriya. Kuwa mbere cyane cyane dukunda kuvuga cyane cyane ku bintu bijyanye nuko impera z'icyumweru ziba zaragenze, tukagaruka ku makuru aba yaravuzwe. Niyo mpamvu akenshi ubona haba handitse ngo uko byifashe ku isi hirya no hino, wenda abari muri Afurika, abari mu Rwanda se, abe n'ahandi. Hari ibintu twabonye bimaze iminsi bihari mu gihugu bita Mali. Ibeka. Ubundi Ibeka ni impine y'amazina ya ni Ibrahim Boubacar Keita. Uriya mu perezida natangiye kumukubaza igihe abaturage bamwamaganaga, ari benshi bamwamagana pe babati ruswa, imiyoborere idahwitse, niko abaturage bamushinjaga, ndetse n'ibintu by'igitugu no kwikanyiza no kunanirwa gufata ingamba mu gihe gikwiriye ku bihe bikomeye igihugu kirimo cyari gihanganye n'intagondwa. Twarabibonye ibyo ngibyo biza kurangira abasirikare bamuhiritse, mwabivuzeho nabyumvise, ariko aduhurikiyeho bigeze nta cyatuma tutongera kubivugaho. Abakurikiye amashusho muri kubona abasirikare bari bamuhiritse. Noneho abasirikare bamuhiritse bayobowe na Major Colonel harya ni Colonel Major. Iryo grade n'ubwa mbere nari ryumvise. Buri gihugu bigira amapeti, ariko ubwo nuko nyine urabona ukuntu bambaye bariya ngo n'abajepe, bariya n'abajepe. Hanyuma ibyo kumuhirika byarabaye byanasakuje. Bukeye tubona abayobozi b'ibihugu byo muri CEDEAO, muri wa muryango wa Afurika y'ubukungu, umuryango w'ubukungu wa Afurika y'Uburengerazuba, bajya hariya i Bamako kuvugana n'abariya bahiri bahiritse ubutegetsi, bari bakibitare mitan ni nk'abasirikare bivumbuye. Yes. Bajya kuvugana nabo. Ndabona ari Goodluck Jonathan wahoze ayobora Nigeria. Birangira abasirikare babashwishurije ko badashobora gusubiza ku butegetsi Ibeka. Birangiye twumva Ubufaransa, twumva Leta Zunze Ubumwe za Amerika, twumva umuryango wa Afurika yunze ubumwe bamagana bariya basirikari, ndetse nka Amerika yihagarika icyitwa umufatanye na kiriya gihugu mu bijyanye cyane cyane no guforoma abasirikari no kubatera inkunga. Ubufaransa nabwo bwabihagaritse, ariko baravuga ngo bagarure ibintu mu buryo, ariko ntibigeze bavuga ngo bagarure Ibeka. Ibyo kamubwire hari umugani tukunda guca mu Kinyarwanda tuvuga ko nubona imbwa yuriye igiti ntuzatize ko ari ubuhanga bwayo bwo kurira, ahubwo uzibaze ngo ninde wayimanitsemo. Hano nabibwiye abantu bavuga nti aba basirikare ntabwo bashobora gukora biriya bintu hatarimo akaboko k'Ubufaransa, byanze bikuze. Kandi Ubufaransa bufite abasirikare muri operation ya Jeanne Berkane 5,000. Ibyo icyo twakubwira cyo ngiki nuko aho ibintu byari bigeze
byaragaragaraga yuko uriya perezida avaho kuko abaturage ntibari bakimushaka. ibyo rwose, ariko abasirikare kuba barafashe icyo cyemezo bwacyo sintekereza yuko babikoze huti bataravugana, reka mbyite pare wabo ariwe Bufaransa. Ikindi twakongeraho, aba basirikare bafite icyo twakwita justified cause, impamvu wasobanura bitewe n'iki n'abaturage. Ubu uyu munsi ikosa bashobora gukora aba basirikare ni ugukora icyo bita military junta, gushyiraho ubutegetsi bwa gisirikare buyobora Mali. Yaba ari amakosa. umva aferigeze Icyo bashobora gukora ngiki, ibyo byo rwose ndabisubiramo, ni amakosa akomeye baba bakoze ubwabo, byarangira babaye nka wa mukapiteni hagenda Kamara uko byamugendekeye n'ibindi, ukuntu yarangije ibintu byose yabigize isupu n'akaduruvayo. ikintu cyabaye se uyu muryango wa Afurika y'Iburengerazuba CEDEAO washatse kubashyiraho ikindi gitutu, bongera kohereza abandi cyane cyane abahoze ari abayobozi kuvugana na IBK. Noneho abasirikare bababwiye ati twe tugiye gushyira inzibacyuho y'imyaka 3 iyobowe n'abasirikare. Humvikanye n'amajwi y'abasirikare noneho bavuga bati umuryango wa Afurika yunze ubumwe ni igiki, ni igikoresho, bo bari kuvuga ngo ni igikoresho cy'Ubufaransa. Uri kumva bati Mali ni Mali y'abanyemari, nibo bafite ibibazo byabo mu biganza byabo, nibo bafite ibisubizo byabo mu biganza byabo, ntabwo bafite ibisubizo by'Abafaransa, ntabwo bafite ibisubizo by'uwo muryango bari kwita ngo baringa Afurika yunze ubumwe. Ku ruhande rumwe bafitemo rezo. Nicyo nshaka kukubaza rero. Amerika ngira bakomanyirije, Ubufaransa nabwo bwatangiye kubakomanyiriza, Afurika yunze ubumwe nayo yahagurutse, ariko bo bari kwishinja ko Afurika yunze ubumwe ikora mu kwaha kwa ndetse na CEDEAO uretse kuba zikora mu kwaha, ubwo ari abayobozi b'ibihugu bashaka kudefanda mugenzi wabo batitaye ku nyungu z'abaturage. Ku ruhande rumwe Afurika yunze ubumwe icyo ngicyo nacyo yabikoze kosa rikomeye. Cyambere katurebe icyo Afurika yunze ubumwe ishobora gukora ni ugushyiraho pressure kuri aba basirikare ku buryo bareka imitwe ya politike igatoranyamo abazayobora inzibacyuho. Nkabure wawe Musenke bavuga yes, ku buryo opposition n'abari ku butegetsi urumva uvanye umwenda wo bashinja ko hari ibyo bakoze bitari sawa, bakitoranyamo inzibacyuho izayobora Mali mu gihe bari mu gutegura amatora. Ariko nibakora junta, aba bantu ibintu byabo byose birata agaciro, none ejo bundi uzasanga hari abaturage barimo kubatera amabuye n'ibindi nk'ibyo ngibyo, kuko abaturage bari ntabwo bapfa kwemera. Icyo nshaka kugira ngo mbwire abasirikare rwose, abasirikare ntibajye mu nshingano zabo ziri primary zo kurinda ubusugire bw'igihugu, ariko ibya politiki nibareke imitwe ya politiki y'ubwayo, bashobora no kubicare ku ruhande, bashatse nabo bagiramo ubahagarariye muri iyo ntuza yabo, muri ubwo buyobozi, ariko bareke politike ikorwe n'abasivili. Yes, ko mbibona. Kamwereka impamvu ntabibona gutyo. Igihugu biragaragara ko n'ubundi kiri mu mirwano na ziriya ntagondwa zituruka cyane cyane mu majyaruguru, zifite n'intwaro zikaze, bashobora guhugira muri ibi ngibi, akazi kabo kibanza ko kurinda igihugu nabyo bikabananira. Njye ndikumva rero ahubwo abasirikare igihugu bakigumane, kuko nibo bazi n'urugamba bariho. Njye uko njye mbyumva nyine, njye uko mbyumva, kurwana urugamba ntirusaba, urugamba rusaba ibintu byinshi. Umva nkubwire uko njye mbyumva, igihugu njye numva abasirikare bakigumana, kuko abasivile bateje akaduruvayo. Umva nkubwire, ibyo niba bitinyuka bakabikora, nibwo uri bubone rero none mara ukuntu hinduka failed state. Inama nagira aba basirikare niba banabizi, kugira ngo birinde abangaba nibaza n'ibyo bintu bazavaho, bamwe bacira urubanza, abandi babajyana muri gereza n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Inama nabagira ngiyi rero, abasirikare nibikonsantre, bashyireho ordre, abasivile bayobora igihugu, abasirikare bakorane na leta. Ariko inziba y'imyaka 3 ku basirikare yari sawa? No, bashyira ku murongo. Ntabwo shyigikiye ko abasirikare bajya gutembagaza ubutegetsi barangiza bakaza icyo yakoze navugaga barabayitatiriye, kuko ubwo biragaragara ko bari banyotoye ubutegetsi, kandi nibakoraho bakaryoherwa. Ye baba we, aho bumva akandi gashya ndimo kwibaza, Afurika yunze ubumwe barimo kwamagana ifite y'ingabo, Abafaransa barimo kwamagana kubera kubamagana bafite y'ingabo. Haraza kuba iyihe mikoranire hagati y'izi ngabo za Afurika yunze ubumwe zisa nkaho ziri ku ruhande rw'Abafaransa ko barafatanya n'izi ngabo zafashe ubutegetsi? None reka nkubwire, ingabo zafashe ubutegetsi zo
ni ingabo z'igihugu, abo bandi bose ni abanyamahanga, sibyo? No kugira ngo ibyo byose bibe hajye impinduka byaterwa n'abaturage ko baba ari bo baba basaba. Uwaza wese aje kurengera abaturage, ntabwo yaje kurengera IBK. Turabyumvikana neza. Kugeza uno munsi rero aha izi ngabo ziracyafite amahirwe menshi ko ziri mu ruhande rw'abaturage. Abaza bose baje ku ruhande rwa IBK. IBK ni iki? IBK ni umuntu wananiwe, ariko aba basirikare bakora ereri izatuma aba baturage bavuga bati mwebwe bazaba bagiye kuribwa n'amasega. hanyuma inama rero nabagira ngiyi, Eh. abasirikare baba abanyabwenge, babe abanyabwenge rwose. Iki kintu bagitegure, bazagaragare nk'intwari za Mali, bagitegure rwose. ikindi kibazo ni kwibaza kuki buri gihe Afurika yunze ubumwe dukunda kwibona ku ruhande rw'umunyantege nke wananiwe. Afurika yunze ubumwe nge nakubwiye yuko ntaramenya ubu ngubu irimo iragenda icanga. Twabivuze mbere tuvuga ngo Afurika yunze ubumwe iri hehe, tuvugira muri Mali. Yes, Ubu ni bwije kugaragara. ntibigiye kugaragara. Anyway, aho tuveyo. Okay, twagiye ahandi. Dusimbukire gato mu Burayi. Hari igihugu cyitwa Bielorusi. Belarusi. Kwa Ruchenko ni Muri Burasirazuba. na ni hariya. Abaturage ubona nabari kwamagana perezida uriho Lukashenko. Uherutse no gutorwa kongera kuyobora igihugu, ariko abaturage bakamushinja ko yibye amajwi. Umugore bari bahanganye yahungiye muri Lithuania. Nicyo gihugu bihanye imbibe. Hanyuma ibihugu by'i Burayi birimo Ubwongereza, Ubudage nibwo bwafashe ya mbere, n'Ubufaransa byaramwamaganye Lukashenko. Ndetse bigaragara ko bishyigikiye uriya mudamu. Iyo handitse ngo wanted dead or alive. Lukashenko abibonye yohereza ingabo nyinshi n'ibikoresho. Nabonye cya gihugu gifite ibikoresho bihambaye. Sindi umusirikare ariko burya amaso hari igihe arebwa ngo ibintu birahambaye. Ibikoresho bihambaye, uyu niwe uri kubona afite n'imbunda ku mupaka na Lithuania. Nuba mu gice cy'Iburasirazuba, avuga ko ingabo ze ziteguye guhangana n'umuntu wese wabashaka kuza guhunganya umutekano w'abanyagihugu. Ariko barimo gutekereza kuri biya bihugu byamwamaganye ko byaturuka muri kariya gace bikaba byaza kumuhirika. Ariko akaba afite support y'Uburusiya ya Vladimir Putin. Nawe ndaza kumugarukaho mubwira ibindi. Utekereza ko haba hagiye kuba intambara wenda yihishe itarindi yeruye yo kurasana byihuse cyane hagati y'abiya bihugu biri kwamagana Lukashenko n'Uburusiya binyuze muri kiriya gihugu cya Bielorusi? Ikibazo kirimo hano ntabwo ikibazo ari Belarusi, ikibazo ni Uburusiya. Uwo bashaka hano ni Vladimir Putin. Niba wibuka hajya kubaho amasezerano Mikhail Gorbachev yagiranye na Nuvari George Bush. Ni George Bush icyo gihe birashoboka yo basoza ibijyanye na Cold War. Bavugaga yuko NATO cyangwa se OTAN itazatera n'intambwe n'imwe yegera Uburasirazuba, ubwo ni ukujya mu Burusiya. Barangiza ibyo bibazo bivaho, urukuta rw'ibare rurasenywa, abasoviyete barasenyuka, ibihugu birigenga. Byasobanuye iki rero? Byari bivuze yuko NATO itazarokirita ibihugu byahoze bigize leta zunze ubumwe z'abasoviyete. Ariko ibyo bintu ntabwo NATO yigeze byubaha. Nibwo yagiye ishyiramo ibihugu nka bya Latvia, Slovenia, n'utwo duhugu twose urimo kuvuga, Lithuania, Estonia n'ibindi nk'ibyo ngibyo, Georgia. Ikibazo bitangira aho ngaho. Uyu munsi niba uzi igihugu cya Belarusi, ibihugu nka bya Armenia, ibihugu nka Azerbaijan, ibihugu nka Tajikistan n'ibindi nk'ibyo za Tajikistan, ibyo ni ibihugu kugeza uno munsi Uburusiya bucuruzanya nabyo. Impamvu Uburusiya budateza ibibazo by'intambara ahandi nuko buzi yuko ntawe buvangira ku isoko ry'Uburayi bw'Uburasirazuba. Kuko nujya muri ibyo bihugu uzasanga buri kimwe cyose ari produit z'Abarusi. Kuko n'undi bitwaro bari bafite aho ngaho ubona ko buri kimwe iriya ni empire y'Abarusi.
uyu munsi rero nushaka kuza kubakubita mu mutima wabo kugira ngo binjiremo mu mugongo wabo muri Belarus, hano hantu n'intwaro kintu zishobora gukorwaho, zakorwa pe. aha rero icyo tuvuga ngiki, ibi ngibi birimo ni politike ya NATO y'abanyamerika n'abanyaburayi. Uburusiya bwo budatinya kuvuga ko batifuza Uburusi, sinzi niba unyumva neza. aha ngaha bakoresha abantu babo ibyo nakwita abafatanyabikorwa babo muri politike kugira ngo badestabilize inyungu z'Uburusiya. Iki kibazo barakibonye muri Ukraine, na nubwo uracyabona biracyari ibibazo. Warabibonye igihe Abarusiya barasa Georgia mu gihe cya Mikhail Saakashvili, igihe bisubizaga Crimea na none bamurasa Saakashvili akakora press conference ari mu kurya karuvati. Ndakubwiza ukuri, hano hantu uyu muyobozi wa Belarus aragumaho, aba baturage barasakuza, abanyaburayi barimo barabashuka. ahubwo se kabandi yo gutegereza ko ari bwicwe. Yicwa nande? Kuko nawe urabona ko yatangiye gufata intwaro. Iyi foto ni ya vuba. Bigaragara ko asa nk'uwambariye urugamba. Yes. Kandi urugamba yambariye si baringa ajya kurwana nayo. Kandi bamwamagana abenshi bari mu rwa mukuru. Bamwe batangiye kuvuga nko kubitangazamakuru mpuzamahanga, uyu umuntu asomye neza ukinjira imbere, bavuga bati nyamara yarinjiriwe na service zo bitaho za service sokerebo n'iz'ubutasi hari ntekereza z'ibi bihugu cyane cyane by'Abadage. Reka nkubwire ijambo rimwe, ibi byose biri hano bishobora guteza impagara muri cya gihugu ku buryo gihinduka nka za Kosovo, gihinduka nka za Yugoslavia. Yes, ibyo ni ibintu ushaka kugira ngo nkubwire. Ibyo kwandika ngo wanted dead or alive, urumva uyu mugabo ndakubwiza ukuri, ahubwo ugiye kubona naho uraza kubona ubona Abarusiya binjiramo nabo, cyangwa nawe gakica abantu nabo bakajya babanyongera. Kuko ariko ibihugu bamuganiza bifite demokarasi, baramanika amadarapo ya European Union inyuma mu mugongo w'Abarusiya. Umva igitangaza, barakwandika ngo wanted or dead, dead or alive, cyangwa wapfuye, bari imbere y'ibiro bye. Buntu bose ntare buvuga ati namwe ndabashaka muri bazima cyangwa mwapfuye. Oya, niwo mutego bamuteze kugira ngo babikore mu hari akajambo yavuze. Biriya ibi ni iturufu ry'abantu b'i Burayi. Icyo bakora ni iki? Ni ukugira ngo bamuteze abaturage, abice, baze nk'uko babikoze kwa Slobodan Milosevic. Hari akajambo yavugiye muri Sena ye ejo bundi karanyishe cyane. Yavuze ati murangize, yabate hari ibihugu birimo kutwamagana bikavuga ku bibazo byacu bya Belarus bitanaza biherere ku ikarita y'isi. Of course. Aranye bati ibyo bihugu nibirangiza ikibazo cy'abajire jaune, binarangiza ikibazo cy'imyigaragambyo ikomeye iri gufata indi ntera, abantu beta bumva Leta Zunze Ubumwe za Amerika bumva n'Ubufaransa. Reka tuve tujye mu bindi bwo. Uwo twagiye dusigaje igihe gito cyane ngo tumikira abadutumye. Hanyuma mbere yuko wenda dutumikira abadutumye, reka tuvuge ku bindi bintu. Cya kibazo kiri hagati ya Misiri na Ethiopia, cya kindi kijyanye n'urugomero Ethiopia irimo kubaka, igiye no kurangiza kubaka ku ruzi rwa Nile, ruzayiha amashanyarazi menshi. Cya kibazo cyaharongeye kigaruka muri diplomasi, mu bitangazamakuru, mbese mu bintu byavuzwe cyane muri zimera z'icyumweru. Urigwa ko Misiri yavuze ati twebwe twivanye mu biganiro. Ubu noneho biri kuvuga ko Ethiopia irimo gukoresha cyane cyane abahanzi kugira ngo bumvisha bene igihugu ko ibyo barimo ari uburenganzira bwabo, banumvisha izo za Misiri ko atari uburenganzira bwazo kuza gukora ku byo Ethiopia iri kwiyubakira iwayo. Ese utekereza ko iki kibazo cyarangiye cyangwa nibwo kigiye gutangira? No, ikibazo cya Ethiopia n'ikibazo cya Egypte ndetse ikibazo cya Egypte n'ibihugu byose bikora kuri natwe turi Amerika, the downstream ku mugezi wa Nile, ni ikibazo gikomeye cyane cyashobora no kurangira. Mbere nambe gishingiye mu mateka y'abakoloni, ubwo bahaga Egypte uburenganzira 100% ku ruzi rwa Nile. Hari yari mu 1928. Yes. Ndetse
bababwira yuko igihugu icyo ari cyo cyose gifitanye isano n'isoko ya Nile kidashobora gukoresha amazi ya Nile Egypte itabibahereye uburenganzira. Ni ukuvuga ngo ibyo ubwabyo ni ibintu bidashoboka. Twagiye tubona amasezerano y'i Nairobi yavanye ibihugu biri mu Rwanda, Uganda, Ethiopia n'ibindi muri ayo masezerano ko ntabwo bigeze bayasinyaho. Ni amasezerano y'abakoloni b'Abongereza bahaye. Nta mwami wacu wasinyeho. Nta mwami wasinyeho, nta n'iki. Nta mu president wacu. Absolutely. Ibi rero bikaba ari ikibazo gikomeye cyane. Ethiopia niba ishaka gukora ibituma abanyagihugu batera imbere, utekereza yuko izajya gusaba Egypte kugira uburenganzira bwo kuza kubikora? Egypte igeze no gushaka kubigerageza ivuga yuko izarasa urwo rugomero. Ethiopia ntabwo ari igihugu wavuga ngo wapfa gukanda. No, ni igihugu gikomeye ku buryo bwose bushoboka. Ikindi nanone tujye kureba kuri allies abajya kwifatanya na Ethiopia, kuko nzi ko Egypte nayo itagira gutekereza ko yatekereza kuri option y'imbaraga ariyo yaca muri icyo kibazo. Kubera iki? Ni ukuvuga ngo uyu munsi abantu bose ndabizi ko abaturiye umugezi wa Nile bose ntibemeranya, ntabwo bemeranya na Misiri n'ayo masezerano, nayo ubwo adafite agaciro batigeze babazwa. Ni ukuvuga ngo rero habaye intambara, ntekereza yuko hafi ya bose bashobora kurayinga nande na Ethiopia. Icyakora Ethiopia yavuze urukizi, yavuze yuko ari amazi ishobora kuyaroga yose. Icyo kintu ashaka kucyumva. Yaravuze ati ewana none twebwe hari igihe tutanakora no mu mbarutso y'imbunda zacu, ahubwo aya mazi yose tukayaroga ku buryo twashyira mu mara bwa saline, icyo ari cyo cyose ikinyabuzima cyafashaho cyose kigahita gipfa. Ubwo wasubiza iki? Ukuvuga ngo rero kugeza uno munsi nibyo Ethiopia kuba yakubaka urugomero ni uburenganzira bwayo bw'ibanze, sibyo? Ikindi cya kabiri, ukoresheje uburyo bw'ubuhanga amazi agenda yevapora mu bishanga guhera za Sudani kugera iwabo, nayo ni menshi. Ariko hano muri ibi bigega bamaze kuza amareservoir yabyo, n'ubundi y'amazi asa nkaho ahora yuzuye ntacyo byakongera kugabanya. Ariko nanone ukibaza kuki urugomero rwa Aswani bo barwubatse nta kibazo, bakumva ko byo nta kibazo, ingomero bubaka za irrigation ko nta kibazo. Kuki bumva ko Ethiopia idashobora guteza imbere ubukungu bwayo yubaka urugomero rw'amashanyarazi? Igendeye ku by'Imana yihere. U Rwanda rutahinga ibishanga byacu kugira ngo abenegihugu bacu barye, ibindi tubye-exporte natwe tumererwe neza, ahubwo bakomeza kutugurisha ifumbire yacu iba yaranyuze aho ngaho. So ibyo ni ibintu rero ntekereza yuko imbaraga za gisirikare ntabwo zishobora gukemura ibibazo, ntabwo bishoboka, nta nubwo byakora. Hanyuma wenda aho tube tuhavuye gato, ariko Misiri ndacyayifite. Uribuka Misiri yohereza ibikoresho mu burengerazuba bwayo, itekereza ko Turukiya ko yaje gufasha leta yemewe muri Libya ishobora kuba yayivogera. Icyo gihe hari induru byateje ko na Misiri nawe ari ku ruhande rwa arya ni Marshal Haftar, yes. None birangiye impande zombi zitarasanye, ariko narabikubwiye, ahubwo zisinyanye guhagarika imirwano, zikayoboka inzira ishobora kuzabaganisha ku matora yemewe. Dutekereza ko intambara irangiye muri Libya? No, ntabwo intambara irangiye muri Libya, kuko n'ubundi intambara iri muri Libya ntabwo ari iy'abanyalibiya, ntabandi. Ahubwo uvuga uti yarangira apeti iyo bashaka kurya Libya yagabanutse, cyangwa se wenda bashatse ubundi buryo. Kuko kugeza uno munsi wa none ntabwo ikibazo cya Libya ari abanyalibiya, no. Bamwe abangaba burya mu miterere y'Abarabu ni abantu bakunda akaduruvayo no kurwana pe. Rimwe uzasanga umuntu agendana inkota akaba yayitera undi, rimwe ugasanga abantu bararwanye, bamwe bakita ngo ba mujahidini n'ibindi, indwanyi n'ibintu biri aho ngaho to. Ariko kugeza uno munsi ni ukwendereza ukorosoro wabyukaga, ariko abicaye abafite telekomande ntabwo ari abanyalibiya. No, it's not. Ni ibihugu byayigabagabanye bikayigabana nabi, bamwe bakarakara abandi bakajya ku rundi ruhande. Apeti y'ibi bihugu bimwe na bimwe byifuza kurya ibindi niyo kugabanuka kwayo nuko kuzatuma bahuraza muri Libya, cyangwa se bakavuga bati n'ubundi turabona turi mu kubihomberamo, ntacyo dusahura, akaduruvayo n'akaduruvayo ntitwiba neza, reka tubashyigikire babirangize, tuzabibe wenda bahari bamaze kongera gusubiramo kuba abantu. Ariko ngiye cyo mbona nkuko harya ni Farah Didi yitaba Imana muri Somalia, ni nako mbona Libya izamera. Libya irimo iratanda vers Somalia uko imeze. So kugeza uno munsi bishobora kuba ntawamenya, may God Imana ishobora wenda gufasha
ako gahenge kakaba kaza, ariko simbona Libya iri united, kuko simbona General Haftar bakora brassard, hariya niko bita bahuza ingabo, guhuza ingabo zimwe zari inyeshyamba ziwe na leta ngo yemewe, leta nayo ntabwo bifite, ifite abambirisi ni imitwe ni ukuvuga ngo abo ngabo bagiye gukora igisirikare bagabana ubutegetsi, yes birashoboka wenda, ariko haracyarimo ikibazo, kuko nibinarangira hari abapro Gaddafi bazashaka kuzura umutwe, urabyumva, bo cyane cyane basirite amoko n'abakurambere n'imiryango muri Libya ntabwo izongera guhura neza ngo yiyunge. So icyo ni ikibazo gikomeye cyane kugeza uno munsi wa none. So ibyo ngo hanyuma narigeze kubwira ni Vladimir Putin ndaza kumugarukaho, kumugarukaho ndagira ngo nze kuri uyu mugabo bita Alexei Navalny, uwo vuga ko yarozwe, uramwibuka mu ndege agenda atabaza ataka pe, bikavuga ko hari icyayi yasomyeho mbere yo kujya mu ndege, yari muri Siberi, si muri kariya gace ka Siberi, hanyuma bikaba ngombwa ko indege ikata bakamujyana byihuse cyane mu bitaro biri hafi aho ngaho, abavandimwe be bavuga ati yarozwe kandi arozwe n'iyi ngoma iriho. Hanyuma ibihugu byafashe ya mbere mu gushaka kumuba hafi cyane n'Ubufaransa n'ubundi n'Ubudage. Angela Merkel chancelier w'Ubudage yohereza indege iri medicalize n'abaganga kabuhariwe bajye kumuzana, zenyandiko ziri mu Kirusiya ntawe uri buzibashe. Ibintu birashaje gira ngo twabivuzeho, umva ntabwo bishaje. Wabonye ko babyanze bakavuga ati nagume hano, twe dufite ubushobozi bwo kumuvura. Ibi bihugu bindi bivuga ati twe natwe dufite ubushobozi bwo kuvana uburozi bumurimo tukamuvura. Abaganga bahariya muri Siberi aho bari bamunya bavuga ati nta nubwo arwaye buryo uburozi, afite ibindi arwaye. Birangiye bamutanze, indege y'Abadage yaramujyanye. Warabonye ko yamujyanye, bamujyana mu bitaro ngo bihambaye. Utekereza ko ikibazo ari ukuvura uyu muntu bivuga ko yaroze, cyangwa ikibazo ni ugushaka guhangana na Putin? Ni ugushaka guhangana na Putin. Ikibazo gikomeye kirimo hano ndashaka mbikwereke, ibi imikino biriya bihugu bikina nabyita nk'imikino y'injangwe n'imbeba, by the way. Ariko nanone ku ruhande rumwe tubanza turebe uyu mugabo ninde. Avuga ko ari umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Vladimir Putin, wakunze gukwamagana ibikorwa bya Putin, gukunda kuvugira mu ruhande. Uyu munsi none ibyo tubyihurire, aba bagabo baje bafite style y'Abanyamerika gushaka guhindura Uburusiya ko batekereza nk'Abanyamerika ibyo bintu bidashoboka. Bari abarusi bafite indangagaciro zabo, ariko hari n'icyo bubahira Putin kugeza uno munsi. Nuko rimwe na rimwe media rimwe na rimwe tubona ari media zidiabolize igihugu cy'Uburusiya na Putin muri rusange, ariko Putin afite ibintu umuntu agomba kumushimira. Ku barusi bari bageze ahantu hafi ya bose bajya kunywa igikoma ku mirenge no ku midugudu. Iyo urebye Uburusiya ahantu Boris Yeltsin yabusize, bwari bugeze ahantu bwenda kuba ku rwego rumwe na Somalia. Putin aje yongera kubaka Uburusiya, abantu babona akazi, ibintu biragenda, Uburusiya burahinduka buba nk'igihugu cya kapitaliste cyari kirekono cyari cy'abakomuniste ginuka abuhindura mu buryo bushoboka, ariko yubaha n'igitinyiro n'icyubahiro cyo Burusi. Aha rero abangaba ibyo Uburusiya bukomeye ntibushobora gushimisha Burayi na Amerika na NATO muri rusange. Urumva ntabwo bishoboka gusubira muri bipolar system, kugira balancing the strategic powers z'ibihugu bikomeye. Ntabwo byashe, niyo mpamvu ubona kugeza uno munsi existence y'Uburusi bukomeye ni menace ku bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Aho ushobora kuvuga bati okay, tugiye kurasa Syria, ni umuntu uriya mugabo arimo arica abaturage be, kari agaturufu bakoresha, akavuga ati mwitonde hatagira umuntu urenga hano, akajyanayo ibikoresho akavuga ati Bashar al-Assad yobora igihugu n'ubushake bw'abaturage badutumiye. Urabyumva neza? Kuba bashobora gukora ibyo bakora bamuteze imitego. Reba bazana uyu mukomisiyoneri bazanye muri Ukraine ngo aje kuba perezida. Umukomisiyoneri mon frère ku mihanda muri Amerika kimwe n'abangaba. Aba ni abantu bagiye baratozwa na za CIA baravuga ngo umugende. Ibi rero ibyo umuntu akora rwose reka nkubwiza ukuri, bishobora no kuba kugira ngo bishobora kuba ari ukuri tubihakane, ariko nanone ku rundi ruhande rumwe
bishobora kuba ari n'inzira yo kugira ngo arusheho kudiyaboliza Uburusiya na Putin. Urabyumva neza? Ikindi gikomeye kurusha ibindi, bavandimwe, nibyo hari ibyo Abarusi bashobora kwifuza ubuzima nk'ubw'Abanyamerika babayeho, ni urugero rwa hafi wenda n'ibindi, ariko mu myemerere y'Abarusi n'ukuntu bateye hari ibyo udashobora kubashyiramo, kuko ni abantu bafite umuco wabo uhabanye kure n'umuco w'Abanyaburayi. Urabyumva neza? So kuri iki kintu, iyo opozisiyo yose ubona ni opozisiyo iri kreye. Njye se mufata nk'umuntu muri opozisiyo? No, mufata nk'umuntu uri aho ngaho. Kwanza ngo mufata nka Bobi Wine Buganda, that's it. Cyetse ko Bobi Wine ashobora kumurusha abantu benshi. Uyu nguyu ni umuntu uri aho ngaho gutesha umutwe, kugaragaza ubutegetsi buriho mu Burusiya ko ari buyobowe na Daimon Putin n'ibindi nk'ibyo ngibyo, Abanyaburayi bakamuha agakomeza. Niyo opozisiyo nyine igayitse cyane. Yes, ariko ndakubwiza ukuri, kuba yagiye kwivuriza hariya ni ukugira ngo bakomeze babigeho bavuge bati turafatira ibihano Uburusiya, ariko se iyo sanctioning Uburusiya warangiza ukajya kugurayo gaze, nabyo biragoye. Ibintu by'abari abantu byo ni urujijo, ni ibintu utamenya ubwoko bwabyo. Ntibifuza umuntu ko ukomeye, ntibifuza igihugu gishobora kubaruta mu byo bahanganye nk'Uburusiya cyangwa Ubushinwa. Bifuza yuko igihe cyose abantu bajya munsi y'ibirenge byabo bakumva yuko ari nk'abo ubwoko bwatowe n'Imana kugira ngo buyobore abandi ku isi. Nguko reka noneho tugaruke gato mu Rwanda. Mu Rwanda ariko nituza mu Rwanda ndaza kubanza kukubaza nawe akabazo k'amatsiko. Urabona dushingiye kuri iyi nkunga FIFA yatanze, COVID niba nayita hezo yebita COVID fund, relief ntuza yo gushyira mu makipe ingoboka, ubona itazafasha amakipe gukomera, akamera neza, agakomera bien, cyangwa se mu mabwiriza harimo yuko aya mafaranga mbere na mbere agomba guhemba ibirane byose by'abakozi, cyane cyane abakinnyi n'abandi bakozi ba ekipe, no kwitegura gutangira shampiyona miliyoni 14 biriya. Aya mafaranga azabikora ibyo bintu byose. Umfashe tubivugeho gato kugira ngo tugendesheje wowe urambwira. Aya mafaranga ntacyo azafasha amakipe ngo nugukomera. Kuko ayo mu cyiciro cya mbere si miliyoni 28 ziri mu byiciro bibiri. Icya mbere ni kureba ibibazo byari bihari, izo nizo baburaga se kugira amakipe akomere, ariko none ni inyongera nziza. Ubwo niko ndiko byumva. Icya kabiri, aya mafaranga se ko batangiye no kuyasakurizamo, ariko abasakurizamo ikivuzo ni kimwe, kuko ari mu mwanya ngo mvuge. Okay, ndashaka nakubona nkavuga uko uvuze. Iyo ataza bari kuva mu mupira ndayamubwira ikindi mbere uko nyavugaho, ariko nimvuga ikindi babyibwira. Icyo nzi cyo Ferwafa aya mafaranga yatumye abantu bacika urondogoro. Nta bari buze gutandukanira bya bishyimbo bigeze guhamagara amakipe kujya kugabana. Uzi uko byarangiye mbese? Byarangiye batabigabanya, kuko baravuze ati ntabwo twagabana ibintu tutazi umuterankunga wabyo. Aya mafaranga miliyoni 28 niyo se APR buraga ngo ikomere, niyo Rayon Sport yaburaga se ngo ikemure ibibazo byayo, niyo se mvuga iki koko? Aya mafaranga nta cyari bafasha, bwaratuma batikagurana gusa. Hanyuma guhagiriye inama bari mu kuyarwanira, amaso yavuye mu gihorihori. Niba yafata nyine kwese ko yaje bayashore gutyo ngagende. Aya ni nkayo wajyana mu kabyiniro ukabyinamo, uri muraganira nabi. Aya mafaranga afite icyo agomba gukora kandi gifatike. Ikindi cya kabiri amakipe abyumva, siko namaze kumenya ko ari amakipe gwatabaho bazaha ubwo byo bita urugero za giti nyoni se ndarimbi zigiye ko zitanagikina ahubwo. Oya, nanjye icyo nibajije mu kanya Zakabagari se yabonye mu kanya hari amakipe atarakinnye yavuye mu rugero, atarakinnye umwaka ushize. Harimo La Jeunesse, hakabamo Esperance, hakabamo Giti cy'inyoni, hakabamo Kabagari, hakabamo Unity. Ayo makipe bazaha amafaranga kubera izo miliyoni 10 bazazihera icyo ayo makipe. Ubwo se miliyoni 50 zazibonetse. Aya mafaranga nje nabonye Ferwafa yakoze urwo rutonde, ariko nkibaza aya makipe ndasubiramo hataya n'undakarira. Bare ayo mafaranga kuko yakoze iki? Yakinaga shampiyona se iza kuba bagize dépense se hari abakinnyi bahemba, ayo mafaranga barabaha iki? Ndasubiramo aya makipe ni La Jeunesse, Esperance,
giti cy'inyoni uranyumva neza ni Gasabo irakina ibintu bya Gasabo rero ngiye sinjya mbivuga kuko Gasabo niyo kipe ishekeje kurusha izindi zose urumva hakabamo iriya nyine Kabagari United Stars hakazamo indi kipe Unity na Nyagatare ni amakipe atandatu hari n'andi ashobora kuboneka wenda atari aya makipe barayaha amafaranga ijabo rero ijabo ni nabyita mysticism ijabo ni iki ijabo rya Rwanda nge nabonye biriya bintu by'ijabo nabyo ubwabyo ntibisobanutse ivuga yuko ihagarariye ngo amasantere ayo masantere ntagira ibyangombwa bigenwa n'amategeko bya Ferwafa ni nko kwavuga ngo ijabo wenda ihagarariye umupira wose development ibyo rero ntabwo ari byo ahubwo amafaranga yagiye mu ijabo reka mbikubwire nge nari kuyafata nkashyira muri sport scolaire ariko bandi bitwa niba ari dream n'abandebo oya yani business yabo bakora ibintu byabo bandeze ni niba yitwa ndarya Kayisire ni ikize ni centre oya we na akantu ke k'association ke kandi aracuruza uzanamo umwana ukishyura ni nkuko nagira akora academy wishyura nawe zamuhase Kayisire ubwo rero kabubwira ibi bintu by'amafaranga reka uko tubivuze nari nateguye ko tunavuga kuri ibintu byabaye mu Ruhango mbere uko tubivuga wenda tubabiha nk'iminota 5 Gicumbi na Heroes nazo zisa nkaho zahagurutse cyane ndikubona n'imbaraga zifite zitukomora mu banyamuryango mu yandi makipe ziharanira ko zitamanuka ibi ubibona ute njye ntekereza yuko ikibazo aho nkibonera ni ahangaha mu by'ukuri ntabwo twakwirengagiza yuko ibyatugwiriye twese ari ibintu ntabwo ntawe ugeze ubihamagara sibyo kuko video nawe yiza yemeza yuko aya makipe yari kumanuka ku mikino yari 7 yari igihari no kuvuga ngo kugeza uno munsi byashoboraga kuba atamanuka cyangwa se akamanuka n'abandi cyangwa akamanuka n'abandi ibyo rero ku ruhande rumwe ntekereza yuko kuba bakizanye iki kibazo bagashaka kugiha abanyamuryango ntekereza ko ari inzira nziza ahubwo iyo baza no kubikora mbere gutekereza ibindi byose ntekereza ko hari energy itari gutakara ku giti cyanjye ngewe rwose ntacyo bintwaye kuba twakina turi amakipe 18 sibyo ntacyo bintwaye muri make ushyigikiye ko Gicumbi na Heroes zitamanuka rwose hakaba amakipe 18 wenda ubutakamanukane ngewe ntacyo bintwaye kandi ntekereza ko nta n'undi munyamuryango hari icyo byatwara kuko icyambere ntacyo haziyongeraho umukino umwe gusa ku mukino umuntu yakinaga ahubwo 16 be 17 kandi burya byazana competition yindi yaza hari ababitekereza muri angle y'ubukungu bavuga bati amakipe agiye gusohoka bisobanuye yuko kubera n'ibibuga amakipe azajya akina ku manywa azajya akina iminsi yose nta nicyo biratwaye bibaye twabikora kuko niyo mikoro dufite njye ku giti cyanjye ndumva ntacyo uretse ko n'aya makipe anagumyemo nta kibuga cy'abandi yakenera afite yakinira njyewe ntekereza ko ntacyo byabintwaye sinzi icyo kintu cyumvise okay ubwo ibyo byumvikanye no kuba hazamanuka amakipe ane byakomeza competition kugira ngo hatazongera n'umuntu uza gukinisha ibintu byo kusakabaka none n'amategeko akavugururwa akaza ari clear atari bya bindi byo kuvuga ngo ariko nta tegeko rihari ntekereza yuko amakosa hari reka mbikubwire bavandimwe hari n'ibintu bigomba guhinduka aba bavandimwe b'abanyamuryango ba Ferwafa nkunda kubisobanura abenshi barimo batazi n'icyabazanye I'm very sorry to say so niyo mpamvu nasabaga Ferwafa ko yavanaho sitting allowance kuko naje kubona mbona ariyo incentive cyane cyane abantu kujya muri yaje kurusha gutanga ibitekerezo byubaka umupira wacu ngo bakavuga ngo batabarananiwe icyo kintu cyo ndakikubwira nta n'isoni mfite zo kukivuga ikindi kirimo gikomeye hari ibintu bitabaho amategeko ya competition agomba igomba kwitondera kuri icyo kintu inteko rusange ariko niko tuvuga ngo twebwe ngo turumva tunaniwe ngo Excom izabitwigire none uyu munsi Excom murayirenganya iki kandi ari yaye uburenganzira bwo kubikora kuvuga ngo abanyamuryango ubwabo biyambuye uburenganzira bwabo sinzi kubera wenda ibindi bintu bimwe bitari necessary bawugiyemo kurusha kureba ibintu ariko iyi covid hari ibintu byinshi twufashije itwigishije sintekereza ko mu nteko rusange hari abazongera kujya kuvugira y'ubusa kuko iyi covid beretse icyo biri cyo ntabwo inteko rusange ariyo kujya kuvugiramo ubusa kujya aho ngaho gukora ibintu bimeze nka blague ubundi mugasinya ku gapapuro mugategeza 250,000 ese ubundi batanga iki bayavanyeho ayo mafaranga bashyize muri development mbara amakipe dufite yose uko angana
niba sarateganijwe bayaba hari ko bafite icyo bakora turayafite uyu munsi amakipe aricwa n'inzara ayo mafaranga aho kugira ngo bayashyire bayaduhe twebwe ba perezida tuyarye nka sitting allowance urabyumva neza bayafata bakajyana muri development tukazabona abana dukinisha mukuri ngende ndakara njye nabishyigikiye igisabwa ni kimwe niba ari ahantu tuzajya bakwicura ishumbi n'ibyo kurya gusa nabyo ariko twareba n'uburyo tubiminimiza hapana kuza ese ubundi hari ibintu bimwe nitwe tugifite ibintu byo guteta dufite ibibazo nka miliyoni kugeza uno munsi rero ndasaba yuko dutekereza twese nk'abantu turebe uburyo twaca ubukene bwa kanande mu mupira dutekereza ko umupira tuvane mu byo twatekerezaga tubone ko ari ubushabitsi turebe mu myaka 5 niba koko ikipe yose ije gukina icyiciro cya mbere yakabaye yishima ko izashobora guhemba abakozi bayo turebe niba ikipe yose ikina icyiciro cya mbere biturutse mu bikorwa dufatanyije twese nk'ama ekipe urumva yewe no mu cyiciro cya kabiri ishobora kuba yaba ifite uburyo ibayeho atari mbara ubukeye nk'uko turiho uno munsi rero uyu munsi reka mbwira ijambo rimwe hari ikintu abantu bajya bibeshya nta kipe yo mu Rwanda nimwe itari mbara ubukeye nimwe ariko hari ikibazo ufite ngo guchallenging oya nta kibazo kitegewe nta kipe rimwe Rwanda itari mbara ubukeye na peri uyu munsi se hahindutse politike ikavuga iti none guhera no munsi twe tuzafata ikipe ya Batari biduhagara muri Major Games igihe bitarahinduka se n'urugero ntazi ariko kugeza uno munsi APR nayo ikeneye ubucuruzi ikeneye kuba APR nk'uko na za Mareke zimeze kandi byashoboka why not uyu munsi wa none urambwira uyu munsi umujyi wa Kigali uvuze yuko ugiye kujya muri human security ntuha amafaranga Kiyovu na SD Kigali what can happen Kiyovu ni ibindi what can happen iminota yatujyanye ariko ibyo tuvuga nabyo ni mambo ya busara nyine iminota yatujyanye reka turebe ku butumwa abantu banditse kugira ngo tusaranganye n'abandi umuntu avuga ati ariko ubundi kuki champion itakina amakipe 18 ko nabwo twakomera akajya amanuka 2 ni kwa bivuga undi ati ngewe inama najya nuko yaragarutse kuri bya mbere twasoma amanuka 3 harimo amakipe angahe 10 nangahe 20 ngira ngo hano rero ishobora gukina iyi sezo akamanuka 4 zo n'amakipe 18 atwaye iki muri champion wa muri logistics harimo ikibazo bisobanuye ba arbitre bisobanuye calendrier barabuze ahubwo champion yacu kumeze kugira ngo ikomere neza ikibazo dukeneye nuko tugira stability umbare w'amakipe byo si ikibazo kirimo harimo n'amikoro abaye 10 well and good byaba byiza kurushaho tugenda undi hano aragira ati wigarutse ugapfukamunwa ati abantu bakwiye kukambara kuko ndimo kubona aho ari sinzi hariho ngo abantu bigendera mu muhanda nta kibazo bafite batanakambaye undi anavuga ati Ferwafa wari ko abyumva nawe mu gihe cyose iborwa n'abantu batakinnye umupira nta musaruro mwiza twayibonamo ibyo turimo hasi mu kibuga hari ni politike y'umupira abantu banabyumva inyuma kajya mufata ubujiji ngo mubwitiranye n'ibindi ntabwo kuba uyobora Ferwafa uyu munsi bigusaba ko arakinnye umupira bigusaba kuba ufite managerial skills turumvikana nawe mutabaruka wayobora Ferwafa ibyo bintu nagomba kubyumva ngena yobora Ferwafa ufite ubushobozi bwo kuyobora wayobora usundi ubushobozi uvuga n'ubuhe n'ubushobozi bw'imiyoborere mu mutwe hari ibintu biri bezi burya kuyobora kuba presidence ya Ferwafa ni umwanya utagusaba kuba arakinnye umupira kuko ntabwo uri umutekinisi ariko ntabwo uzaba wenda ushinzwe competition mu by'ukuri wakabaye warakinnye ushinzwe development okay understanding ibyo bintu hagombwa kwibura Ferwafa ibyo bintu ntabwo babireke rwose umuntu ati ese ubundi Afurika yunze ubumwe ifite izihe nyungu muri Mali nuko yagombye kuba umunyamuryango wa Afurika yunze ubumwe ariko ese ubutakaza gute ubunyamuryango bwa Afurika yunze ubumwe sinzi bwo hari wenda hari ibyo bigenderwa bakaba bati turakwirukanye so Afurika yunze ubumwe irashoboye kubya kwirukana umunyamuryango ijana kwirukana da ubu se yaguterega kure ubutegetsi bashyize gashyiraho ubundi ya ntuza harya yari iki ya force bavugaga yari stand by force harya iriya ntari baringa nayo no wenda twari igiye kubikora hano stand by he kibugu biterwa bakabyangiza tureba kuki tatabaye Libya ibe stand by kandi Libya bataremeraga ubutegetsi bw'umunyagitugu Muammar Gaddafi aho buzambiye se kugitagiye ngo ishyire ubutegetsi buzima muri Mali bizagenza bigera hari reba Cote d'Ivoire byakomeye iriya miryango ko ikora ni nka Loni
rwose reka mbikubwire ni nka Loni Loni ariko nayo ni agakingirizo k'ibihugu bikomeye iza gusana ibyangiritse ubundi ibindi byangiritse kare avuga ngo nta n'ibyo yasana nayo ntibiri hari gusa iri ntitwagiye reka twigendere